Umugani w'urukwavu n'igikona. Urukwavu rwatonganye n'igikona rurarakara cyane rushaka kucyica, ariko igikona kibibonye gityo kirigurukira kiragenda. Urukwavu ruti: "Iki gisiga nagikinishije mba nakishe nkakirya." Nuko urukwavu rugerageza guhimba ubwenge bwo kuzakica, rujya ahirengereye aho ibikona byakundaga gutora. Ruhageze ruhabona sakabaka, rurayibwira ruti: "Nubona igikona ukinyereke, uti: 'Dore urukwavu rwapfuye, nanjye ndiryamira nk'intumbi.'" Sakabaka irarwemerera. Muri ako kanya igikona kiraza. Sakabaka ikibonye irakibwira iti: "Dore urukwavu rwapfuye, ngwino tujye kururya." Igikona kiremera kiti: "Hogi tugende." Biragenda. Igikona kirarwegera kibwira sakabaka kiti: "Data atarapfa yambwiye ko iyo urukwavu rwapfuye rushinga umurizo, none nduzi uru nguru rwawurambitse, ni bite?" Urukwavu rwumvise ayo magambo y'igikona rushinga akarizo. Igikona nacyo kirigurukira kiti: "Sinkiruriye, narubonye ni ruzima rwose." Nuko urukwavu rubura igikona rutyo.